iby'Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri, ariko icyo nzino ko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora, ariko icyo nzino ko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Mu rugendo ntabwo nabimenya byose, ariko nzi ko nzabimenya. Ni guciturizwa n'ibyago biriho, kandi ari byo mu gihe gito. Ni guciturizwa n'ibyago biriho, kandi ari byo mu gihe gito. Yesu nzi ko ufite amagare ibihumbi, harimo n'iryo wangeneye. Icyo wampitiye mo ni ukugira ngo nzagere mu ijuru amahoro. Icyo wampitiye mo ni ukugira ngo nzagere mu ijuru amahoro. Kandi nk'uko Eliya yajyanywe n'ingoga, nanjye ko niko nzava mu isi. Ubwo ibyago byose bizaba bishize, hariho guhimbaza Imana. Ubwo ibyago byose bizaba bishize, hariho guhimbaza Imana. Tuzaba ibihumbi turamye Umukiza, tuzamuririmbira twese. Uri Imana icira nukamuri byose, ku buntu ninamutugira. Turi Imana icira nukamuri byose, ku buntu ninamutugira. Ubu ntegereje kandi nihanganye kuzasobanukirwa byose. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Niba ushaka kugira ubwiza, ukeneye icyubahiro, gahunda agende abishakishe, gukora ibyiza udacogora. We nite ku maso y'abantu, kuko ubwabo ntibamukunda, ahubwo yite ku izina mwita, kuko ndi Imana yamuremye. Genda usenge wongere usenge, utandukanye gusenga kwawe, kuko ariho nzagukiriza, nzatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Genda usenge wongere usenge, utandukanye gusenga kwawe, kuko ariho nzagukiriza, nzatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe.